Gurude yanjye Bite wowe byawe? Nta soni ufite? Uzi amafaranga byawe? igura? Bazanye bakora Wicare hasi. Nurangiza. Tuza unyumve, ndibuze kubumvisha buryo ki batazagusubizayo, ndetse nawe kandi ntuzemere kujyayo, ndetse nawe yaza yiyererutse akakubwira yuko ashaka gusubirayo, ugomba kumuhakanira. Birababaza pe, humura. Ntabwo nshobora gusohoka nsize uno mwana hano. Sohoka ugende. Njya. Umvire mu rugo. Ntaho njya, aha ni kwa mukuru wanjye. Kuba waraje Ni ntabwo kwa mukuru mfiteho wawe, ububasha si iwawe. Don't touch me. We. No, ntibishoboka. Nyiriwe uri n'urubindi rubi rubindi. Ese umwana yabaye iki none mukabyara? Rubindi, byagenze gute? Wabaye iki? Neza neza ibintu bavugaga nibyo? Ay, ay, ay. Uyu muntu yarangizwa n'iki? Hmm? Ay, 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 ay. Ni ukuba mukasaba abantu bamera ni uku nguku koko, kugeza uwo mwana ahinduka gutya? Ntabwo ibintu byumvikana, ntabwo byumvikana. Mama, Uraho. muraho neza? Mumeze mute? Tumeze neza, amakuru? Amakuru ni meza. Ese ko muba mwagiye mu nzu, umwana yicaye hariya mugakinga, biba byagenze gute? Ariko iyo muvuga ngo umwana, urasa n'umwana uta umutsima. Umwana yahagurutse se akicara aheza ntahareba? Ni umwana mukuru, azi ubwenge. Ni iyihe mpamvu yicara mu myanda areba ahantu heza agomba kwicara? Uriya mwana urabona ni umwana mukuru ku buryo yakwicara hariya uri mu nzu, uri umubyeyi, ntuze ngo umubwire, umurebere ahantu ho kwicara, umwana ugana kuriya? Ariko Verediyana naruha koko. None se buri uriya ni umwana uta ubugari? Ni umwana wamena isosi uriya? Najya kubwira ngo mwana witobe ibyondo, va mu byondo. Ahantu heza agomba kwicara ntaba ahareba. None se nk'umubyeyi ubereyeho iki? Ariko nkubwire, wumva nkubwire, ndumva urimo umenyera cyane. Uba wicaye hasi, wicare hariya, urumva? Umbwire ikikugenza, nurangiza ugende. Nicare hasi? Ndumva uri kumenyera cyane. Nicare hasi n'umwana wicara mu cyondo uhari, uri umubyeyi we? Nicare hasi? Ngende nterure umugabo ungana kuriya wameze ubwanwa, muterure muzane, njye mubwiriza aho agomba kwicara? Ariko ibi bintu uba ukora papa arabizi? Ubu arabizi koko ko wirirwa umubwira Ibiki? gutya? Nkora ibiki? Mana yanjye, nta soni? Umwana w'imana. Umwana wagira ngo ni umwana uri guta ubugari. Uriya si umwana uta ubugari, si uruhinja, si amezi, si imyaka 2, ni umusaza. Babivuze ukuri Ni koko. umusaza. Babivuze ukuri ko umwana utari uwawe abishya inkonda. Asoni. Wakabimenye ko umwana utari uwawe nyine abishya inkonda. Okay, nta kibazo. Wakabimenye. Nta kibazo. Ubu rero Na Mutesi ari Mutesi Buretse ari we gato mwana nkubwire. ntabwo ugenda. Buretse gato nkubwire. Yicaye hasi ngo muhaguruke. Banza unyumve. Ubu Mwanya ikintu wuriya w'umusaza. Ikintu kinzanye ni ukuza gutwara uriya mwana. Amutwaye? Ntabwo nkeneye ko azongera. Uriya ni umwana w'umuryango. Uri Tuza. kunyumva? Tuza, tuza, tuza. Uri kunyumva? Uriya ni umwana Uwo w'umuvandimwe. ninde uri Ni umwana w'umuvandimwe, uriya ni amaraso yanjye, sibyo? Ni amaraso yanjye, nta mpamvu n'imwe yatuma umumenyera gutyo bigeze aho. Nta burenganzira na buke umufiteho, kuko ni njye namureze. Uri kunyumva? Tongera Ni njye kunkoraho. Namureze. Waragiye he? Ntiwari uhari? Hari ahantu wari warimukiye? Hari aho wari Nta warazindukiye? kibazo. Uzi. Icyo byasaba cyose uriya mwana ndamutwara, kuko ntabwo nakwishimira kubona umwana wa mukuru wanjye ameze kuriya. Ko uri kubona ukuntu yabaye, ntabwo uri umubyeyi gito gusa. Amutwara? Yego, ndamutwara. Ubwo burenganzira ntabwo ufite. Ubwo burenganzira bwo kumutwara ntabwo ufite. Yego, noneho turaza kubibona ko nta burenganzira mfite kuri uriya mwana, turaza kubibona. Ntabwo ufite. Nuko nkubwiye. Ahubwo ndumva uri kuntera stress. Sohoka ugende, mvira mu rugo. Ntabwo nasohoka musize, ntabwo nshobora gusohoka nsize uno mwana hano. Sohoka ugende umvire mu rugo. Ntaho njya, aha ni kwa mukuru wanjye. Kuba waraje ni kwa mukuru wawe, si iwawe. Dopa ni no, ntibishoboka. Mvira mu rugo, aha ni iwanjye, bafite uburenganzira. Aha wikaraga imbere y'umuryango ni iwanjye. Tongera kunkoraho. Sohoka, ahubwo unibeshye umukozeho imitwe y'intoki. Urabona Verediya n'uwundi we nta soni. Ntabwo nava musize, ntibishoboka. Sohoka ugende, ntibishoboka, nibwo bwamukura. Sawa, ariko ndagiye. Ntukantunge, sohoka ugende. Uretse nkubwira akantu kamwe, ndagiye. Ntabwo natuma umwana akomeza kumera kuriya mbireba, ntibishoboka. Ndavuze ngo genda. Ntibishoboka, ntibishoboka, nzamutwara. Kanyana, ngwino nkubwire. Bite mukobwa wanjye? Kanda wambaye mini noneho mwana wawe. Wasiba mu byanjye nambaye gute? Bino birakabije ni ukuri. Jya guhambara ugeze hano. Oya nayo ndeba. Ugiye kuzaba nka Mutesi nawe wigize ntuze yambara ubumva ugera mu kanwa. Jya ntukangeranye n'uwa mukobwa rwose, jya ubabarira. Mwana wa makuru se. Bamubwire akantu k'ibanga. Ubu ni ibanga ryanjye riri hagati yanjye nawe. Ntabaye ikize none. Kiriya cyane. Jya ntukanakimbwire rwose, bura ubundi cyane. Ubundi reka nkubwire, kiriya cyane. Jye nawe nidufatanya tugakora ibintu mu bwenge, tuzagikuraho kuko ntabwo nshaka ko kibaho. Umva njyewe ibyo ngibyo rwose ubindekere, kuko kinera stress none na cya gishiki kirwa cyicara cyamubebeje nta. Mutesi, Mutesi yabaye. Wowe ko ari umwana muva indi imwe Mutesi. Kuba tuva indi imwe. Ubu se ubona ibintu ankorera, ubona ibintu ankorera ari byo. Katankunda se nkuko akunda kiriya gicucu. Ubundi se noneho ko ndakicaye hariya. Mutesi rero aba ari mu ruhande rw'uriya mwana. Nibyo tuzakora njye nawe tuzabikora mu ibanga utabyereka Mutesi. Sijye byihorera kuko nawe mba numva rwose hari igihe mba mbona ntazi. Buriya kiriya cyane gisigaye kimeze, buriya kirimo kiragarura akenge. Ntacyo dushobora gukora nurango ni mushiki we, harya ngo ni murumuna wanjye akiri aha ngaha ntabwo byakunda. Ahubwo buriya twazamutuma nko ku isoko, tukamutuma nk'ahantu kure akagenda, niba zirirwayo sinzana tuzamwohereza. Urumva njyewe nawe ntabwo tugasigarana. Oya ariko wowe kubera ukuntu nabonye abantu bose batangiye kujya bagukeka, kandi njyewe nkaba bataramenya ibyanjye, sibyo? Njyewe muzagenda nsigare hano njyenyine, mwese mwagiye wajyanye n'uriya mukobwa guhaha, mwajya gushopinga hehe simbizi, njyewe nawe dusigarane hano, ubundi Uzareba ibintu nzamukorera. Ariko mwana wa amaraso yawe ni ayanjye tu. Erega mama, none se ntabwo wambyaye? Naharakwibyariye mwana wanjye. Tugomba kumuboboza, tukamuhangayikisha. Bene wabo batangiye kumenya ko cyarwaye. Kuki? Hari n'umuhungu waje akansomera hariya. Ibyo Ushize. ngibyo ntugire ikintu na kimwe Kino witaho, cyana- njye nzabikora neza. Iki cyana Si kiramutse uburangiye kivuye ku isi, urukumva kivuye ku isi. Erega nanjye Uzi ko ndabizi ko kimwe ari cya inyungu kabiri zanjye. cy'imitungo ya hana wayitwara, mwana we. Mama, ibyo byihorere, kuko nanjye ubu umva biri kumpangayikisha. Cya cyana kiri kumbangaramira, niyo nkirebye mpita ndwarararije. Byihorere. Umva rero nkubwire, gahunda niyo. We, gahunda niyo, ngiye muzagenda nzibana n'ayo mafaranga yanjye. Mfite igisaza kiba amafaranga buri munsi, sibyo? Cya gisaza se ntabwo ukizi? Ndakizi. Nzajya amafaranga, sibyo? Mugende mujye guhaha, nawe mwikondeshwa uwo munsi. Nzaba ndi kumubwira neza, sibyo? Ntari kuzana ntamushibura. Noneho ubundi mubwire ko ndamugurira akantu, mubwire ko ndamutuma utwenda, sibyo? Ajye kungurira, ko we utabizi utwenda tugezweho cyane, kandi umukobwa nawe mbona ntazi ukuntu atangiye kwigira agasireye, nubwo ntazi ukuntu uzamurera. Ubundi wamureze ute? Ariko ibyo ntacyo. Kumva muzagenda, njye muzasanga nabikemuye, ntugire ikibazo. Umva, gahunda niyo, kandi nizere ko ari njye. Tujye kwinywera icyayi, mwana. Biteze. Shameze neza. Meze fresh. Kuba wiryamiye se mwageze? Ubu ntabwo wabyuka se ngo ukorope mu nzu? Hasi turi abakobwa banga hano ni ahantu hanini ho kubyuka tugashorerana, ukora nkora iki? Si byo byiza se kugira ngo dusoreze rimwe? Nzajya nteka, ibindi byose ujye bikora. Ntacyo mvuze. None se bimeze bite ko ndeba uriya musaza wawe yicaye hariya? Ubundi hari ahantu ntabwo ajya ahaguruka. Ntabwo ajya yahaguruka. Kuba mbona rero utuntu twose umwitaho, umugaburira, asa ubundi ko Ntamwitaho se wamugize si musaza ikigoryi, wanjye? ko wamugize igicucu. Ntabwo ari igicucu. Do. Urabona ko atameze neza, niyo mpamvu ngomba kumwitaho. Umuntu ureshya kuriya rwose, njye ntabwo nzi ukuntu uzafata ibiryo umugaburira. Njye se kutajya ubinkorera? Se mwagiye mugira umutima? W'iki? Nose urabona mfite ibuye? Oya, nimba ufite ibuye ntabwo bindeba, ariko mujye mugira umutima. Musaza wacu urabona afite ikibazo, rero kuvuga kumufata nkamukarabya, nkamugaburira, ndi kumva nta n'ikibazo kirimo. Gusa wumva kuko nta soni ufite? Ziki? Uwigije Jesus, reka reka. Iyo ugiye ku ishuri se ninde ubimukorera? Uzamushakira umukozi. Wiki se? Njye se ntabwo nabimukorera? Ni musaza Umva rero wanjye. mbwire, si byo? Reka twe no guterana amagambo. Urumva n'ubundi urabona arabura izuba rimwe, ubundi wamwihoreye. Mwihorere? Aha ubwo ndabizi. Aho ku bundi. Abantu bavukana, oya, tubyihorere, naribi. Ubundi reka nkubaze akabazo gatoya: nicyo cyakuzanye hano? Iki cyanzanye se? Njyewe naje aha ngaha kugira nimerere neza rwose. Mbabarire cyane wa mukobwa we, ibindi tubyihorere. Ariko reka nkubwire, ni kuko mbona ufite ubugoryi, njyewe najya nkubwira ibintu by'ibidiru byunguka. Ubugoryi? Ariko mbona aho ujabiriye, ujagariye kuri musaza wawe, urazakubera umugabo. Buriya hari ikintu kimwe utazi: uriya kugirira neza uriya musaza wacu, ejo n'ejo bundi. Undwaza umutwe wowe nawe, mundwaza umutwe. Buriya iyo wagiye ku ishuri mva nanjye nta nubwo nagaha ibiryo. Cyakora nyine warakoze kuba uhari. Iyo nagiye ku ishuri byumvikane ko ntagarya, ntakaraba. Mva ngiye rwose, kariya kazi si Ushobora akanjye. kuzamwifuza. Zizo. Yes, Zizo. Yes. Bite man? Meze neza. Ubukene? Umva se. Ko ngukeneye se? Mfite akazi. Yeah, right now. Nsanga hano hepfo, ngufitiye akazi. Ahubwo hano hepfo gatoya, ahubwo wa muniga w'inshuti yawe mujya mukorana, wa mupeti wundi, cyangwa ushake nk'abandi nk'abasore nka babiri bafite imbaraga nyine binakoreka, nawe urabyumva. Umva rero mubwire, sibyo? N'ubundi ntabwo muvukana, sibyo? Uretse none se ubundi muvukana kuri mama wawe? Twaba tutavukana se ntabwo ari umuntu nk'abandi? Uri igicucu, siko mbona wagira nagutekereza. Wowe utekereza uko ufite ubwenge. Sibyo, mba nkubwire ibintu byunguka, sibyo? Urabona twese turi abakobwa, tuba dukeneye ibintu byinshi, urumva? Sinzi, mba mbona wagira ngo uri mu isi yawe wenyine, wagira ntabwo ubura ibintu bibera hano hanze. Ubundi hari na telefone ugira wowe? Uzabaze we, telefone ndayifite, uri kumva? Kandi ikintu nguhe gasopo kuri musaza wanjye, ntukongere na rimwe kumuvuga. Ujye umenya ko mutavukana kuri papa wawe na mama wawe. Ni amaraso Ibyo bintu yanjye. tutabitekereza. Ni amaraso yanjye uriya. Hanyuma njyewe ndi iki? Ntacyo mvuze. Harya ngo uri iki? Icyo nzi neza ni uko uri ikinyendaro. Njyewe ndi mukuru wawe, sibyo? Ugomba no kunyumva ukanubaha ibintu nkubwira, turi kumvikana? Aho kumva mbona ntazi ubigira umwana, si wajya uba mukuru, wajya ukura mu mutwe. Mbe mukuru ndeke kugaburira musaza wacu? Mbe mukuru. Njye musaza wanjye, icyo cyo ugifate ugishyira mu mutwe wawe. Ntabwo ari musaza wawe, njye ni musaza wanjye 100%. Uriya muntu uvuga ngo si musaza wawe, hari igihe uzamwifuza. Njyewe? Hari igihe uzamwifuza. Njyewe Kanyana? Wowe Kanyana. Cyakora wowe, kubera ko mba mbona uba wagira ngo ufata memememe, ufata mememe, wenda wowe uzamukenera, ariko njyewe reka sinamukenera, icyo cyo kimenye. Gusa icyo nagira ngo nkumenyeshe, sibyo? Nagira ngo nkumenyeshe ko nutareka ibintu by'ubugoryi uba ufite, unyegere nka mukuru wawe nkuganirize, nkubwire utuntu twunguka. Ewana, sindi kumwe nawe rwose, ubimenye. Kandi umunsi ntabwo ndi bwirwane nawe, ukora ibintu byose, unite no kuri kariya gasaza kawe. Ndakwiyamye, wanshinze ko kameze. Boss wanjye. Bimeze bite se? Fresh. Okay. Salama boss. Bimeze neza se? Fresh. Ubundi urabizi ibyo gukorera imbere njyewe tayari manda update. Bimeze neza. Bimeze neza. Nabundi boss. Yes. Urabizi aba ari iminota mikeya, ubundi tayari nkahita nkushyigaho. Yego. Aka nibyo umukozi mwiza nicyo agomba gukora. So, uyu mupeti se niwe wazanye? Boss mupeti. Umuhungu wanjye ashoboye akazi. Kazi kose njye ndashoboye man. Okay, nta kibazo. So, rero mbafitiye ikiraka. Mbafitiye akazi. Teye gite rero? Urabona wa mukuru wanjye utuye hano hepfo? Karori. Yes, Karori. Uyu utuye hano hepfo uramwibuka. Ndamwibuka. Urabona uriya mwana we w'umuhungu, ubizi ko umugore we yagize ikibazo, uko byagenze urabizi. Akazana uriya mugore wa kabiri. Wowe uriya mugore wa kabiri rero, urebye ukuntu afashe uriya mwana. Man, nagize yagenda akaranyica ndababara. Ubu ngubu ndumva ntazi ukuntu meze mbese. Ese agahinda kiki? Yapfushije byagenze bite? Kwa ku ngingo. Birutwa no gupfusha. Wowe gusha ku ngingo nyikiri mu mavuta mama. Okay, icyo nashakaga ni iki rero. Ndashaka ko uriya mwana mumunzanira. Uriya w'umuhungu. Uriya w'umuhungu. Muri make no kumushimuta. Yego, ndashaka ko mushimuta. Kandi mu minota mikeya akaba ngezeho. Sindi gihe ntukavuge imbwa mu mazina yazo. Kubera iki se gute kandi mvuze gute se? Ubwo gutya tuba turi ku muhanda n'abantu wasanga barimo barapfa. Ninde se ukwitayeho? Cyangwa uyoboye yuko uri umugizi wa nabi ninde? Sha mureke ibyo bintu murimo, mureke ibyo bintu murimo. Boss. Ikindi gihe nongera kumenya rero nawe. Ese tugiye gusenga mane, tugiye gusenga. Kandi ikindi mugihe ndimo ndavuga ntukamvugiremo. Ngamba bara. Ese mugiye guhangana? Okay, sasa rero. Amafaranga arateguye. Ifite ikibazo cy'amafaranga. We kora akazi, kora akazi. Umbaza amafaranga nta kibazo. Kuko ntabwo nkeneye kubona umwana mbe. Katinze. Ufite amafaranga arahari cyangwa? Akusha peti. Yega mane ndashonje. Oya boss, wivugana n'uyu nguyu, nge nawe tuba twavugana. Ako mane ntukajye nsuzuguza ariko. Ikintu cya mbere ukeneye ko umwana tumukugereza. Yego. Peti cyana. Ndi dad bro. Sorry boss. Ba wijya ruguru. Yaka tuziranye yewe nge nawe tuziranye ndi dad. Ngaho muvugane nta kibazo vuba vuba nyine mugire tugende. Uramyumvije. Kubera ibintu biba birimo risk nyinshi, ndamutse mfashwe nanjye nafunga. Ese urafatwa ubwenge ufite urabona ubwo gufatwa wowe n'akazi umenyera akazi. Ibyo byo kuba menyereye akazi, umunsi wanjye wageze ntabwo navuga menyereye akazi. Okay, nta kibazo, icyo byansaba cyose nagikora kuri uriya mwana, akava hariya hepfo akahava akaza nkamenya ko ariyo mufite, nagikora, nta kibazo. Nyereza location hano ndi buze kumukuzanira. Ah, n'umuti ntabwo ntuye kure. Urumva ntuye hepfo yaho gatoya. Wowe ntugire ikibazo, ndaje nkure location kuri telefone urahita uhabona. Sawa sawa, boss. Sawa, vuba vuba akazi kandi. Sawa, sawa. Mugire vuba. Sawa. Sawa. Genda shaka dogo. Ntari. Hasi yewe, none cyane ibi ni ibyo nzana imbere gurude yanjye, nta masoni nta n'isoni kaba gafite. Ino gurude izo amafaranga igura haku, ubundi nk'iki ni icyahehe? Eh, ushaka iki? Eh? Ushaka iki? Ushaka ibiryo? Kanyara, ubwo se ushaka kurya? Ubwo urashonje? Eh, urashonje? Ayi, nta nubwo ucyumva. Mama, mama, we mama, ibi bintu ni ibiki ubundi? Uyu ngo arashaka iki ko ndanze no isahani imbere? Ubu arashaka iki? Ibi bintu ni ibiki mba mbona aha ngaha? Ubundi yasaze, noneho atoragura ibintu by'abantu. Gurude yanjye Bite wowe byawe? Nta soni ufite? Uzi amafaranga byawe? igura? Bazanye Wicare hasi. Nurangiza. Cazwa se hasi, akicara. Nawe ingofero bubi kaba kiriwe kiyambarishijwe kigiza, ubundi nkawe uwa hehe? Iki ni igihe cy'ubundi. Ariko ubundi wa wundi ngo ni mushiki we yagiye hehe? Ya gahunda tutayikora vuba. Mana, njyewe rwose uyu munsi ntabwo uri bundangire aha ngaha. Ndagitagende. Ubundi wakira ikiworere, ikiworere, ntakiworere, ikiworere, nakubwiye ko nzabyikorera. Ibi ngibi nzabyikorera, nta soni. Cyakora ku bintu byanjye uzongera kubikoraho, uwo mutwe tuzahita tuwugabana. Rwose njyewe ibi bintu ndabihaze, ndabihaze. Ubu nta n'isoni ufite? Uzi ko ushigaje gusanga wananyambariye n'imyenda? Ahubwo n'ikariso yawe kizayambara mu mutwe. Ibi rero Iki ni ikigoryi. Ibi ngibi ntabwo nzabivamo rwose. Nguhaye iminsi iyi 3 ubu ugihumeka umwuka w'abazima. Mama rero, reka nkubwire, sibyo? Twumvikane, nshaka ukuntu ukura uyu muntu hano. Ngiye kwivira mu kazi, nkaza nimere neza, nkizanira utuntu agatangira kutwadukira. Ibyo bintu ntabwo mbishaka, nagira ave hano kuko ubundi se azakumarira? Si ubundi wowe ka kazi kawe. Oya. Mwambabariye koko. Nose okay, noneho ngiye. Noneho ya gahunda twari twahanye, urumva ndakwigize, shyira mu bikorwa. Njye ni iminsi Sinatuguhaye? iyi Sinatuguhaye? Erega nawe Wowe nuko gira namuhamagaye gutya. Sinzi ibintu. Usoza akazi. Kano kanantinyukira ibyanjye, nta n'isoni gafite. Ubundi wowe uba ufite ubwenge? Ubundi urimo urakora kuki? Urakora kuki? Nta n'isoni. Eh? Urakora kuki? Kihorere, kihorere. Njye ni iminsi iyi ngiyi 3, uri kubyumva? Ubishyire muri mutwe wawe, kwigira nkaho utumva, njye ntabwo mbikeneye, nta soni. Wese ubundi ko ari uko kitavuga nticyumva. Njye rwose kuza musanga no mu nzu, uzi ko ino nzu isigaye inuka? Ubusa nakizanira n'umushyitsi cyicayemo. Ako ubanza ejo bundi niba yari yanyaye mu buriri, ntabwo mbizi, haranukaga. Ase ubundi mama turamukorera iki?